Majaliwa murabizi nawe yari afite kontra y'imyaka ibiri umwaka ushize nabwo twamuhaye ibye byose byenda na recruitment agisinya iyo murabizi hanyuma ariko nta musaruro yaduhaye bigenda bitubera n'urujijo twagiye tubivuga ndarwaye ndajya kwivuza aha ndajya kwivuza muri aba ku baganga biba bityo ntiyaduha umusaruro mu gihe dutangiye iyi saison yagaragaje ubushake bwo kuza gutangira gukora entraînement nkuko tubizi twamuze tumushima ari umukinnyi mwiza twumva ko yenda muri icyo gihe ari ibyo yivuza uko abyumva mu myumvire ye bishobora kuba byararangiye atwizeza ko azaza agakina no mu myitozo naje inshuro zingahe nabonaga akora imyitozo ariko ngo nyuma banza byaje kongera akavuga ko afite ibibazo so urumva rero twe ku ruhande rwacu nk'ubuyobozi ntabwo ibikuye muri kontra tubibona kontra ni ibintu bibiri ni inshingano zanjye n'uburenganzira bwanjye ni inshingano zawe n'uburenganzira bwawe niba rero tugiye gutangira saison umuntu azatugira icyo adufasha ndakeka kontra irahari igira ibyo uvuga kontra izakurikizwa kuko ni ibintu byumvikana ntabwo nakora ibyo ngomba gukora ngo wowe ntuntu ugomba gukora ugize ikibazo kigaragara cyumvikana mu mupira w'amaguru ushobora kuvunika bikaba bigizwe ibantu bakakuvuza nk'uko ubu prince wacu arwaye tubizi iyo ngibyo byamara n'umwaka byamara n'igihe kingana iki ni ibintu byumvikana ariko ibindi turakeka ko tuzitira tukaganira tugashaka uko dukemura ikibazo cyane cyane ko niba ntacyo yadufasha iyo lisansi turayikeneye ku wundi munyamahanga cyangwa undi wadufasha rero ni ikibazo twirinze guhutaza kugira ngo tukiganireho neza gishobora kuba cyanakemuka mu buryo bw'ubwumvikane nabyo birashoboka nacyo dushyira imbere bitarinze kujya mu kwitabaza inkiko tubiganireho nakosora akavuga ati no ndakize ngiye gukora tukabona umusaruro nta kibazo tubifitemo ariko iyi situwasiyo igomba gukemuka twarihanganye bihagije muhire kevin arahari ntabwo turasinya kontra murabizi hariho gahunda y'abakunzi ba Rayon Sport bagenda bakotiza amafaranga ntabwo aragera ku yo muhire kevin adusaba turacyareba icyashoboka ese mu kandi kazi gakomeye hari icyo Rayon Sport yakongeraho ese twaganira iki kugira ngo tube twakorana bishobora kuba ibyo twifuzaga ko kontra yabireshya se tubigabanye cyangwa se amafaranga araboneka ariko turi mu biganiro ku buryo turizera ko bizatanga umusaruro iyo situwasiyo turimo haracyari n'igihe n'ubwenda atitozanya n'abandi ariko haracyari igihe cyo kuganira no kureba ko ibyo twifuza cyane cyane ku ruhande rwacu tugomba gukora byashoboka umwataka yes hari abo turimo tuganira nabo ku buryo twifuza ko kuri reyonde yazaba yaje ndetse yaranitoje bihagije ku buryo yakina match komiko iki ni tuzakiganiraho na bagenzi bacu ubuyobozi ubwo turakigendana turakijyana n'iki ko kina gatandatu icyo gihe rero ntabwo terime zo gutizwa kugura kugira gute guhemba n'iyo uzamuhemba turazigeramo cyane cyane ko dushaka kuzagifinaliza tumaze kuganira n'icya kugana na madari we ariko twamutekerejeho dushobora rero ntabwo kugura biravugwa guhembwa yabiragiraho tuzabigeraho turagitwara mu buryo buri paralele no gukemura ikibazo cya madari we amikoro ya leta ibingibi ntabyigeze bibaho
mbivuga nkanje cyangwa se mbisaba nka Perezida wa Rayon Sport ndetse usa nk'uvugira n'abandi kugira ngo turebe ko n'andi makipe adafite ubushobozi kandi twifuza ko shampiyona ya komera ko hari icyo yenda babyumva ngo ntawima umwe mahari birashoboka ko ufasha competition championnat Rwanda igakomera hari icyo ubuyobozi burebera umupira ministere yagira ikifasha n'andi makipe mu bushobozi bitari kubaha amafaranga kuko yendiye budget ntabwo yateguwe ariko hari ubundi buvugizi hari ibindi byakorwa bityo murabona nk'ubu ntabwo tu y'abantu bari muri secteur ifo kwitekerezaho muribuka sorry kubivuga simvuga amakipe ariko tugomba kubiganiraho hari amakipe yamaze championnat ishize amaze amezi atandatu agahemba amaze amezi ane agahemba amaze amezi atatu agahemba si uko ari management mbi ni ubushobozi bukeya hari n'andi atagira icyo kibazo ato so iyo balance y'umupira w'amaguru ya championnat competition tushaka kubaka football tushaka kubaka amakipe akomeye turimo tubaka infrastructure nka ziriya turifuza